Narabanje nihanagura icyuya, kuko ubwoba nari mfite bwari bwanteye kubira icyunzwe, haba mu ntoki, mu maso ndetse n'ahandi. Uwo mwari utamwaye yari yicaye mu rugo, abandi bari kureba filime mu nzu. Naramwegereye maze ndamwitegereza koko, mpera ku kirenge yari haca inzara ngeza ku musatsi, maze abibonye arambaza turashaka iki. Nabanje kwiruhutsa maze ndamubwira nti ndashaka umutuzo ndetse n'amahwemo. Ati ko ntasobanukiwe. Ndamubwira nti birumvikana ko utigeze usoma ubutumwa umubiri wanjye waguhaye. Ati Sam, buriya sinkunda ubucabiranye, niba hari icyo ushaka kumbwira wakimbwira, cyaba ntacyo wagenda ukareka kuntesha umutwe. Nese mureba mu maso maze ndamubwira nti umutuzo, amahoro, urukundo, ubuzima byose byanjye biri iwawe. Kuva nakubona nakubonyemo udasanzwe. Umutima wateye ubutaruhuka, utera buri segonda ngo uragushaka. Nyamara naragushakashatse igihe kirekire, ariko nabaye nkushakira urudodo mu kirere. Nagukunze ntabizi, ariko ndabizira. Nazize urukundo kandi sinaruzanye. Natumye yaruzanye iti ibyo ni ibyawe. Ntumye ijwi ryanjye ryanga kunyumvira. Natumye amaso yanjye natinda kureba kubera ubwo bwiza bwawe, yibagirwa gutomeka. Yesu ambwira ati wasaza ariko nti no gusara nasara utabikenesha. Nasanze uri ubuzima bwanjye, nkubura mu museso nkageza nijoro ntarahwema kugutekereza. Ngira ngo ndaryamye umutima ugatinda ugutekereza, nagira ngo ndabyutse umutima ukantera kugukumbura mukunzi w'abandi. Yatangiye kwihanagura amarira, ntumbabarire ntutuma yamenetse mu nda azamuka kuko yahindura ahangaha ubutayu. Simbivuga kuko ngo ukunda urw'agahararo kuko ntarwigeze, ahubwo ndakubwira urwo nagukunze rudashishoje. Ni ikosa rikomeye kwishyira hejuru udashinga, ariko narashishoje ruranga ruranganza rwo kabyara. Yihanaguye ayo marira nuko arambwira ati Sam, urashaka kumbwira ko unkunda? Ntiwabimenye mba ndogo wambyaye. Ndagukunda shenge mu mararungu, nagukunze ubutitsa, ngukunda uko isegonda riteye. Nabuze amahwemo n'amafaranga ahari nyafite wanyumva ukabyara. Yesu ambwira ati ibyo bisibe mu mutwe kuko ntibyakunda. Nta soni ugira koko ugatinyuka gukora ibintu nk'ibyo, urwo si urukundo. Nahise manjirwa, mbura amagambo ayo nari mfite yose ahera mu mutima, maze ya marira yajyaga atemba ajya mu nda ati twuzuye, maze atangira gushoka ku matama y'umusore watwawe n'umukire w'abandi. Mbega agahinda natewe no gukunda Ingabire. Kuva nakwitwa njye ni ubwa mbere nari ndize imbere y'umukobwa. Narize amarira y'ubuzima butumye ntakundwa, ndira amarira y'umujinya nari mfitiye Imana, ariko ibyo byose nta musaruro byatanze kuko Ingabire yansize aho akigira muri uwo muturirwa w'abamwibarutse, maze nanjye yigira inyuma y'igikoni.